iposition n'umucecuru n'umwana yikora bere iroroshye yego ma naneza bebe sha neza mwiriki urabona ameze nkaho n'uri twicaye n'uri yasubira hasi niyataka icyaka kamera gutya gusa nawe uraza ukayikorera nawe ukayikora cyangwa uko hagurutse aza hejuru niko mwakira uko asubira hasi niko ngusangaye ibintu umuntu usobanukiwe akora n'ambaraga zijemo kuryamisha urubavu ugafatira akaguru akaguruke yagahinnye ugafata gutyo ugaturuka mu nyuma yego so bigaragaza ko ni pose ajyamisha urubavu naga ari kuvunika yaryama ku musego nawe ugashinga amavu nawe ugashinga amavu umva ko mwese mutavunika cyane mwese mamunga ibi ni ibintu babirize kubikora kandi nta bintu babigoye bakunzi ba Kigali avuzone n'ubundi ni ya gahunda yo kubageza ibiganiro byiza tureba usesenguzi mu rukundo niki twahindura mu mibanire niki twababwira mu mibonano cyangwa mu cyumba cy'urushako hahandi hukubaho ni biki bibera ese ni biki wakora ngo uhindure societe nyarwanda uburyo yibwiraga ibintu atari ko biri nibyo turimo hano rero turi mu rukundo hano hari umukobwa mwiza navuga ngo uri sexe wujuje ubukobwa pe ego watera appetit buri mugabo wari wese nanjye kango dekore n'onde na myaka turose ego na myaka rero n'ubundi agiye kumbwira posteri nk'umukobwa cyangwa umudamu yakoresha icumi zitandukanye mu mibonano mpuzabitsina yabo bakundana cyangwa abashakana bakora ubwo se simone yambere nyinyi agiye gutangira rero ambwira tuzisesengura yambwira imwe tituyiganireho akuri ya kabiri tukomeza tubaho gukora abantu batazi poster bagasanga no kugenda barambarana hejuru gusa ariko reka tubwize poster 10 turebe izo wahitamo wowe bitewe n'imyaka nuko byumva ariko nzi ko nawe utashobora muzaye utwereke ni karibu rero mukobwa mwiza nanye ndabasuje cyane ni dana ugarutse ubabwira ngo tuje kuhatwika mwitegure tujye kureka pozisiyo 10 umugabo agomba kujyamo cyangwa umugore agomba kwereka umugabo bakazikorana uko izo pozisiyo umugabo rero tukoresha umugore wa pozisiyo mu ndebereho nyine ndabona niyambe twagezemo twatangiye iyo bayita gute no guterura akaguru ngo nenda mure ikiri bukore rero nyereka pozisiyo nyenye sesengure nk'umugabo wayirongoramo ariko urayima urajye umbwira ati yorora ibahita gutya wowe urabona yakuryohera gute nyinjiremo umuntu wajya kwirongora muri iyo nabyiyumvamo dusobanuye iyo uzamuye akaguru ipfa gute cyangwa uyikora ikora gute iyi pozisiyo nzamuye akaguru siko amazina yose nayavuga ngo mbivemo ko ni nyinshi manzi zigenda nk'izisa nk'inyine ni nk'aka inyuma kameze ukuntu ariko kurubavu kurubavu nyine ari ukuntu ubu ubona umugabo wananiwe ese iyo uzamuye nk'akaguru gutya urabona urambaye nta kibazo nta watubona nabi si byo ubona ko wambaye iyo uzamuye akaguru gutya urugero ngewe suzamuye akaguru gutya abadukurikiye yenda baturebe neza yagiye kutwigisha abantu ngo buri wese asobanukirwe uburyo yarongora mu we cyangwa kugira ngo imibonano ibaryohere iyi pozisiyo ahagaze gutya umuhungu agomba gupfuka amahari agapfuka amahari inyuma akamwegera ku buryo cyose cyaje inyuma kiri inyuma ku buryo ari iri bukore mu matako y'umukobwa n'ahantu umubiri uburire murebe neza mfasha akaguruke ariko ndapfuka amahari ye ku buryo ndibwohereze diki mu gitsina ariko n'ahantu umubiri wanjye uri buburire n'ubu bayita ko inyuma kuri rubavu ego ubwo se ntibyo birasobanutse kuko dukurikira ikoresha mwese yayikoresha kuko niyo atanabigira nawe ubwe yabyibwiye ukuntu imeze nabyita njye nabyita kuzamura akaguru rya uryamisha urubavu ni ukuryamisha urubavu nyine ukazamura akaguru nako kita cyose kizi inyuma ubwo kiri inyuma nawe ego ariko bitewe no ariko ntabwo ibitsina n'aba bisa ibitsina ngewe nzi ko biramoko atandukanye nzi n'imwe n'amoko yabo hari umushokanyo hari akabumba hari agatoma ibyo byose ntabwo biteye inyuma asi ibyo byose ko numva bivuga nk'aho bisa nagiye ndimara ibintu nigisha ntabwo ari impanuka ntuzumve ko ibintu nigisha ntabwo ari ibintu ngiye ni ibintu nzi yego aka rero iyo ari umushokanyo kano ka muryohera umushokanyo kuko kibakiri inyuma ari na kandi nyine ari n'ukuntu umugabo aba yica aba ari inyuma yanjye gutyo wenda tuyiryamye ngiye nkatamuteke wenda urugero yego urabona ko hano nabwo kitakije inyuma nimba ari hasi cyangwa n'ubundi ni rwa rubavu nyibona byose ni rwa rubavu ni pozisiyo ndetse zitandukanye yego iyo namaze kuyibona sesenguriye ko umugabo wajya kuyikora yakinda kugira ngo mwegeranye umubiri ahubwo agatuma dikiye mu gitabo cyawe si ibyo aba ari sawa duhiye kabiri rero numva ko musobanukiwe ya mbere kuryamisha urubavu ugafatira akaguru akaguruke yagahinnye
ugafata gutyo ugaturuka mu nyuma. Yego. So bigaragaza ko ni position y'amishuro bavunaga ari kuvunika aryama ku musego nawe ugashinga amavu. Nawe ugashinga amavu umva ko mwese mutavunika cyane mwese mamunga. Ibi ni ibintu abirize kubikora kandi nta bintu babigoye. Reka twerekeye akabiri tuyisise ngo. Okay, iyindi harimo abantu banini badukurikiranye batazi position bitewe no kuntu babangana biro byabo. Yego. Wenda dispose uri umuhungu ufite umugore munini cyane kuruta. Position babangana kwa steri banini harabonye mbona banini rwose bo mu mutara. Hari ukuntu wenda nkuko kuryamye bishike nkuko wenda tumeze gutyo. Nimba muri gukora muri kubikora nyine mushinga urugo wowe jewe ndi mugore munini urugero woraza hano hagaturyame kwitako numbako ushye mitako cyangwa no n'aryama nurutse hano ndi nkureba ego nyine turi ariko ndambararemo ego kwangaryama sha mitako nkuko meze gushye nawe ukatuza ukayinjizamo meze ni abantu bane hoya amusore bimukora umuntu munini bisaba kuka niyo umuntu munini ntagarakuka kuko nimba umuntu yego ukunangana nago yananirwa numubaze nange ungana gushya naguterura amazi kajyamo sure ndagiye nago nabikora unanero ye ago byaba risa gukikanwereka indi wari nago nyifashe neza ubwiye umuntu ko yaba arambuye akaguru gutya umugore ameze uku ngu umugabo akaryama akaryamisha akagurutya aha ego yaryamye gutya nawe ryamisha urubava ndeba ingi ni abanye Ethiopia yasaba kuvuka yarwose yenago ndaye kwana koze nyinshi onyine mako na ingi zagerageze nimba umuntu wese atana nayikora zagerageze abanza arebe kuntu izabe mu ariko bya iraryoshye ariko bisaba umusore uje urutiruto eh oya none se ntabwo wakinjira mu kibero Nangiye kuntu ngana maze naguterura maze ukanye ndangiza utarababara ifita ko cyane rwose none se wakora position imwe kugira ora urakora gahindura okay kandi koko kwa kundi urangiriza mu kabiri nda dispose kwa kunine iyo ejo abantu bose barayizi n'umuntu bigezweho sugi we arabizi yavuga ati ngendagara magutya nge bandongore niko isugize uvuga niko narinzi sanzi kunagara ngambe ko kurongwa se ko ngambe n'wandongwe gutya abantu bose barabo ziko we mecha ukarambura amaguru ibintu nyine nababwira ibipozisiyo ejo atagaciro ni hanu umuntu gucumita kumvura bihaza kumva ushaka izindi pozisiyo nyinshi zitandukanye no ndajya nkubaze iyo turesobanukiwe tugiye kuya gatatu mfite amatsiko ya gatatu ya gatatu ni iyi ubwo se ya gatatu arabona ko yahiriye hiti cyane nakinyuma nyine yabuze oya nyine nacyo bikore akinyuma hari ugakora kabana nanyumwe abana gute kwotwe kuburyo gatangamo ngiye na system ibyo natazi okay wo warebye nabi akinyuma mfuka mase na mfuka manwere mfuka manwere ko bagakora wo banze meje ste nyine kuno bakora tukereke tugakina nyine banze bigenza aha hanga no mambikize mu kese mugabara tambikize maze ukaza ukashira none hari nakandi yobana satse ko yabiri kubangamira umugabo ubishira imbere nsa nkati bunje kuntu urumva ngagara kaguhina maneza se eh bandimo dakuba none ukinjamo wese arukuntu mera kumbu yego ubunyonga se cyangwa yego kunyonga yo byagwa ngo kunyonga umugabo afashe gutya yego yangombwa ko anyonga agatuma diki gutya yego abagabo barya neza sha eh yako nako nakinyonga ehero kurya twaracika udushasha ari tutabo abantu dusaje eh iyo ni gatatu runyeretse bagabo mbonye ko posera gatatu twaretse ni kwa kundi umugara gwa kinyuma ariko mu giyamara kumushyimbura mu gitsina akagenda yenyongera nubundi akoresha igihimba cyo munda amayungu yungu akoresha nibitugu azamuka asubira hasi azamuka yego ni nko kugenda unyonga ni muri ni nko koga mu mazi nimba ubunamye ugenda hejo kigaragara hakora zino muvumbi imbavu n'umugongo kuzamuka witsa usubira ikibuno cyo bayimaze kugitanga yego kimwe wagitanga yego iyo ni ya bagabo rero murabona ko babyiza ko hari ibintu mutazi abagore abiviriye aho ngaho kumubwiye ngo ni byabaraya ariko tutujya ngo tubigishe ese wafasha iki position ko aparimo umugore position imwe yo kugarama yo hejo kugarama kana position nyinshi cyane nyinshi cyane
Okay, indi ya kandi ni herero akoze. Izere ko misobanukiwe kandi mu yabafasha. Iyo na yabafasha hari yindi wenda ndakamikora kandi si turi kumwe se mwereke neza. Okay, munyangane kuko none manager hari yindi yagwitse. Yewe gawe. Shana marero oranyirukanisha. Ariyo kurongwana nyine uko mubireba tumeze gusa. Nubundi ariko kandi ko tutwambaye turi kwije ngo tukubereke ibintu filisigari wakora. Ndambura amaguru gutyo kaza kwije. Zamba komeza uzi. Nagira gutya. Nayitamo yamaze kuza. Iki gihe iyo mutambaye n'imyenda cyangwa mu gikorwa cy'abashakanye. Yego. Uba aba yambaye nkaho ari open. Yego. Mamuhuje ibitsina. Yego. Icyo gihe iyo mumaze guhuza ibitsina wana kuwe amaze kumera nkaho ashaka ko mukikira. Ego ndi kumva nkaho njewe nagiye ku. Namaze kwakira warajya gahejuru y'inyuma. None ku muntu yongera imezu ku nguko. Nuko cyamo ku. Sharo muhanga mwana. Unyihanganye ndari ko. Nuko kuri kwa nuranyitse. Yeye yizaza gukita nyine ukamera gutya ukatambutse ukanyongera imezu kuno. Okay nakaragatiyemo. No no. Wana ko indi abenetse ya kane se nakiti ya kane niyo kugira mu mukara mwicaye murebana murebana kwa kuno muri mu nebe no kuri buraka episode kagahinde no kuri buraka birakunda byabafasha so rero murakoze no kuri pete abagira ngo abereke ko nokubereka position hari z'abantu batinzi arimo z'abatazi tisubira mu barere ni position n'umucecu n'umwana ayikora bereke iroroshye egoma nane urabona ameze nkaho uri twicaye niyo yasubira hasi niyo atakica kamera gutya gusa nawe namukorera akazi nawe yakayikorera cyangwa twambaye twipfije uko hagurutse aza hejuru niko mwakira uko asubira hasi niko musangayo jini bibiri bibiri umuntu usobanukiwe akora namaraga zijemo namaraga bisaba bagore nisobanukirwe rwose mukore ibintu bigomba kuba byakubakira abazaba banyu position zose nagavuga ngo position oya harimo zakinyuma konyine none hari nuzi kugarama gusa ariko tubonye kwicara tubonye kugira ngo umuntu aguturuke inyuma cyangwa aguturuke mu rubavu wazamye akaguru agiye gutwerekeya gatanu ariko izo zose nago twazihuriza nkaho ngo tuzikunda ariyo wakundamo ukayikoresha gufasha reka turebe ya gatanu umukobwa mwiza rwose ya gatanu yego ndabarekanye ya munyanga rende hari yindi uba washyutswe umeze ukuntu ntabwo irahagaze wicaye nta rukundo yego irahagaze neza ndanyongera nicaye gutya nimereza nta kibazo mfite ubwo se urumva ahangaha mabuye nko ku buriri muri mu ntebe hose niba cya ku ntebe nta kibazo byose biragenda mbere nuko unyongera neza rero saka inyuma simwicaye ahubwo ni akantu k'iromantiko kuko yego iyi ni ya gatanu mwebwe rero iyo wakunda siyo nakunda iyo wakunda siyo nakunda ni ukuri rwose byo kwiga no guhozaho hari ibyo uba utazi ariko wabyigira ngaho nanjye nibyo nasaba nazi naba nzi iyakanyigisha tugeze ku ya gatandatu rata ku gatandatu rero dufite amatsiko Egitandatu. Ese. Zagushizanye? Oya ni nyinshi ariko kuzikora. Yego. Uribuka. Kumva. Reka sibo mwibutsera. Nyibutse. Tufatanye na muri se n'ibyo mukoranye nanjye nyibutse. Iyi kunyuruza. Nanjye rega buri ya nuko maragize ngo nde kuri umwarimu mwiza. Oya nanjye ndakunda. Jewe hari izindi mbanze. Urabona ko ngiye. Eh hari yindi mwe. Ngaho nyereke. Razibaye gatandatu. Ndagira nzibaye nyinshi. Ugenda nzibuka ukuntu neza neza ariko hari yindi urumva winjiramo gutya kakukameze gutya wakinjiramo ukiryama ntabwo ndi bwinjiremo gutya biba byerekana wowe mbwino hamsa muza hamwe warayuza imeze gutya yewe gawe iyingiri nk'iy'abahinde gutya ko tujyamo urabona ko kiri hejuru ubona nakibonye ariko gahunda yacyo umufatira ko buruse cyangwa urarebera wowe ni wo wagafata niyo wagafata ariko umugafata umeze ukuntu ukahita ujyamo cyica kabisa bisi kuri abatica batandukanye naho hari umusa ok nawe nyereka izindi nyeya jewe rero nawe ndagusangiza izindi hari position ijya ifasha abantu ariko babisaba yuko yo
hari udutebe twaje mu gacinjiro bakora. Ego. Warakabanye? Ntabwo no. Ushobora kuryamamo wunamye gutya. Cyangwa ukakajya mu meze gutya. Cyangwa ukaryamamo garamye. Ntutuze mu gacinjiro udutebe twarasotse. Tubatwe no mu majimu ushaka kugorora umugongo. Ego turandatu. Ushaka gukora iki? No karagate karaka bori ugafite. Wunamye cyakiri inyuma. Ugashira ku buriri bwawe. Igifite gitanda. Ukakicaramo. Iyo ukicayemo umugongo n'ubundi umeze nka uri kunzu. Musanga ku kunzu nyine. Kubura kugira ibyambo cyawe. Ubagezeyo. Noneho ndaza ubukicayo. Aha hose parite yose y'igicayo cyose kintu cyose. Kiba kirangaye kikivuga gatere gusa. Nawe gihure no buriri. Je mita mfata ya maguru yawe. Mwayafatisha mwayishyiramo hano gutya. Wow. Urumva ntabaga fate ukayahina. Yego. Ndafatiyemo gutya. Ka gatebe kukicayeho kakameze nka gafite umwenda wa simikwi. Yego. Ko nagufatiye mu ndakurura gutyo kaze. Yeah. Ako rero nakantu kaba kari umva. Mwe position trimo. Nakantu keza. Keza. Hara kandi kantu rero nabonye. Wowe wanyeretse muri kuburira. Yego. Hara kandi ga position wowe umukugore ukaza kuburiro aho umugabo nyine yuri. Yego nyine ukaza. Hoya ukicara. Noneho uva mu kiryamo cyawe uzu musanga sheri umeze ute ugatuparikira neza hano hafi igitanda uko ugatufungira hano urabona yuko reba kuntu wimereye ibibaze bageze hano nanjye ngaturuka nza musanganira yego mba ndeba byose ubu nkahita nkwataka nagitana kimfata namubira umfata nge no gukira igitiri ngomba gukora nokuza nyino ubu ne mikosti ubu mwongeye ba yakarindwe ubwizindire n'abandi bantu tujye duhugura twabateguriye izo ngizo kuko eshatu ziburazo harye yawe kugarama twayibazera cyangwa twayirengeje ariko barakugarama bigira party none hari yindi position yo muntu ari ku gitanda sibyo wenda dispose kini gitanda sibyo nawe uri kuza ndaza ku gitanda nange mutega ikibuno nange uze nakiguteza maze usanga nameze guke ku gitanda uze nago uze tirana cyacyi bakiri inyuma none nuza uratukibona cyose waza ukinjira wanduka karisa wanduka gute numva yose ubukire kandi muri kireba kumukineze kuriya n'andi n'undi wamaze kwitishyira muri modu yacyo ego nyine utufatira cyangwa kwa kuntu wenda mu mwaka zi position nyinshi tandukanye gata wumva ukeneye imwe yonyine ubu yo kurangiza katunga tupe tujya ku gitanda tujya ku gitanda aho iyo position ya munani no muri twazi barangije tubasoreza vuga ya 9 mvuga ya 10 ya 10 ariko ni romantique bisaba ko ari umuntu umutegura andi oje vuga ya 9 mvuga ya 10 dusoza wese wayivuze kampuri ya 9 wigira ya 10 yawe okay ntacyo bazubanza iyo ya 9 ni policy iteye gutya ufata amazi ukajya muri dushe ariko zino dushe nyine zimana no amazi ujyane basi none iyo nuza iyo policy yo muri dushe ni cyagihe umeze ute utangira umugore aba yunamye ufata amazi kwakundi amajye gufata umupira amazi ngo yishyire ku mutwe niko nawe ubu muri inyuma uyimukuba nagwira position ibisanga ushyiramo dike cyangwa ushyiramo imbaraga mu gitsina uyimukuba mu mata kuko n'amazi ari kunyera n'isabune niba ari ikintu cya mbere gituri gushagarira ndiriye niyo yawe umurangiriza mu mata kuko niyo utayishyiramo umwana umuhaye ibye akavuga ati ku isi ni njyewe uzi ibyo ndi mama abandi bose baramerekeje kuko agenda yumva mu mata ko ari gufata amazi y'umukoza hano uyimukoza ku kibuno uyimukubita ku mugongo akumva hari uwujya kugenda yumva umva rero nshuti zacu mudukurikiye muturebereho kandi nimba mudasobanukiwe izo position mutugane iyindi ya 10 tugiye kuvuga hari indi umuntu akora ahagaze kwa kuntu wenda ufite umugabo ukunda ukora gym by the way nyine uterura none nganje akamfata kata nyinshi za kuri adika ahagaze iriya position ni ya mbere ya nyuma iyo nuze position uvuze ni position ikunda gukorwa n'Abanyamerika yo abarakoze cyo araza akabanza gakurya iminwa muhagaze kumuhagaze no yajya gushaka gukora sesegese ahita gutera amatako yawe abayicaye hano atagutera ikibuno n'igitsina rero maze aterura ikibuno kikasigara inyuma ukuntu akajya agira gutya ngo waha muri kuri te ukura muri gukura mpuri wajya gusika mani biba bindi baryoha bayi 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 bayi
zindi position mwambaje ngo position nkundane. Ko zirenze 10 nyamara twatano uhora mwihariko. Position je mugizo zose nzivuga. Yego. Position nkunda. Sha inyereke. Sha. Niyo ndani jamutse. Ariko ni kwa indi urubavu nubundi. Niya gukira nanda ikunda izi z'urubavu. Eh ngira vuna wicaye. Na babisa ko mu mafite diki ya indi yu ari imboro bita umwe imboro bita umutsi. Ari imboro y'umutsi. Umutsi. Yo urayipuma. Aho umuntu umutsi. Izi imboro y'umutsi. Yakurongoye. Mwana irakiri igitamo byo byose kagusaka. Noneho. Uziko. Buriya buri gitoro ngo kigira ibyumba. Tuba tigira ibyumba bitatu. Ari icyumba kiri hano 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 hari ni cyumba kiri mu rakanda hano no zikubiranye gusa wenda makuru urandusha iyo dikiri kuri mu bomba n'ahantu ishaka kujya hirya cyamo numvushagara bunyi ndabona se tamba ushaka kandi nari ugukoreye se njye nabwiraga rero iyo uri gukora umibonano nawe ni ngombwa gukora muri pozisi imwe gusa hari igihe ukora mu cyumba kimwe cyo kwita ko hirya no ku kindi tako ukaza no kujya imbere cyane ngo igitwa kigiye mande nyikana mu rongo mande ni mande eshatu ni eshatu ni ya kane biyongereraho oya kandi sinzi abaye ko ariko fizika ibigaragara ni mande eshatu eshatu zone ni gutya mu mande n'imbere yego noneho rero bagabo mu bamozi neza ko murongora pozisi imwe iyo urongoye pozisi imwe umugore wawe arananirwa Arananirwa kubatse iyi position ndayihaze ahantu ni bose uhora ahantu hamwe kumva ko bikunze kuri buri iyo position imwe iyo umuntu yavuze ngo indyo ngo imiteri inzoka itarinzoka ayavugishije ibintu gusa buriya indyo imwe ushobora kuyirya igihe kinini ariko imitekere yayo itandukanye yego deka mbizukuri pozisi imwe nabwawe kwako nubwa ngo nari nigiye umva urayihaze kumva ari kumva gutera igisongo pozisi imwe ni igisongo pozisi yo gucuma itere gatsindwa na nyaga mama buri umuntu nawe ni umuntu pozisi imwe yonyine nguragarama iri umeze nko rigufana na mu stade na match abaye cyane bibi cyane so rero gaze yapoze twiritse abakunzi bacu ni pozisiyo zigeze ku 10 ariko wowe udukurikiye cyangwa bitewe n'ikoramo hari izuzi uzitwereza uvuga ngo hari n'izindi nk'izi nazo tuvuga ati tugire natwe nukungurana ibitekerezo so rero turabashimira kwa twagize ikiganiro cyiza zipoze zikeneye kugira ngo muzimenye ko na birabira babaza kuba warongwa mu pozisiyo mugahora umeze nkaho buri ihene nize gupanda ngenzi yayo inuza isatsi isatsi hari igihe ihindukize ariko ihene yaje igahita ipanda Sio turabashimira mwakoze kubana natwe mu kiganiro cyiza. Turabashimira cyane. Uwakoze subscribe n'ibyagaciro komera utarayikora. I love you so much. Ciao. Bye bye.